Mama wa Malika yashyize inkono ku ziko, arateka, ibyo kurya bimaze gushya, ategura ameza, afatanyije n'agakobwa ke Malika, hanyuma begera ameza barafungura, bamaze gufungura barandurura, boza ibyombo, bamaze kubyoza, babihanagura neza, babibika mu bubiko byagenewe. Barangije, mama wa Malika aramubwira ati noneho ubu ngubu nshobora kuguherekeza tukajya muri rya shyamba ukajya kureba ko wabona akanyugunyugu kawe mwana wanjye. Malika arishima cyane ati mama urakoze urakoze urakoze. Nuko amushyira imbere baragenda, bageze muri ka gashyamba Malika amwereka neza neza aho yabonye ka kanyugunyugu kitwa Lili. Aramubwira ati mama ni kuri uru rurabyo aha neza neza aho ubona niho kari. Nuko karanganiriza turaganira nkabaza uko kitwa, karambwira ngo kitwa Lili. Numva ndagakunze cyane kuko mfite n'umwana w'inshuti yanjye ku ishuri witwa Lili, kandi nawe mwiza cyane ujya gusa n'ako kanyugunyugu nabonye. Mama aramubwira ati mwana wanjye reka twigire imbere gahoro gahoro tudasakuza, turebe ko wenda kaba gahari gacecetse katwumviriza, kabona dutungutse kakigaragaza. Nuko baratambuka gahoro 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 kuri rwa rurabo, bararuzenguruka bitegereza neza kugira ngo barebe niba ka kanyugunyugu Lili kaba gahari. Babona nta gahari. Mbega agahinda! Malika arababara cyane, akomeza kwibaza atari ko si uko kw'aka kanyugunyugu kaba kakiriho, cyangwa hari umwana waje aragafata akajyana iwabo. Ndumva mbabaye cyane,